twabasuhuzaga kandi nimugubwe neza twari dufashijwe n'iyi ndirimbo kandi nawe igufashe kuko ibyo ubona biri imbere yawe n'iby'igihe gitoya twaje ahangaha tuje kubahanurira mu mwanya w'ijambo ry'Imana ariko kandi turumva Imana samenye igihe umaranye kugahinda Yesu amenye igihe umaranye uwo mubabaro Yesu amenye igihe umaranye ubwo burwayi Yesu amenye igihe umaranye izo ntambara zo kurogwa urarogwa wa urarogwa uyu munsi na amaguru yawe ahora mu bushye uhora wumva wagenda imisumari kujomba umugongo wawe ntabwo isi byirukamo mu bugwa burwayi bwo mu nekita la widaba enestifo enashagira enekide shaidro Yesu yabimenye Yesu yabimenye eriwe tayigideba Yesu yabimenye amenye gihe umaranye ico kigeragezo ubwo burwayi bwo mutwe wirirwa uribwa umutwe byaranze byarananiranye Yesu arabizi Yesu arabizi ariko data umva ijambo avuganye nawe muri aya masaha akiri humure akiri humure ndayibwira ni ntunkoreshe ufite abantu wagaburiye wagaburiye bahaze rero nge ntunkoreshe ukoresha abandi iyi mana irangije irambwira ngo humura nubwo ubona ko byanze nubwo ubona ko bimeze gutya nzakugaburira uryuhage nzakwambika hajyuwe uberwe iyi mana irabikoze ndabyibuka tubatsinda hariya hari ibi ni mana yavugaga tukaba nta byiringiro by'uko bizasohora imana irabikoze imana ishimwe irambwira ngo izambyibushya ndabyibuka nyibwira ni mana ndi umugore ndi umwana ndi umukobwa ubundi ndi igiki nta byiringiro nari mfite by'ubuzima nubwo nahanuraga nubwo naririmbaga nubwo nabwirizaga nta byiringiro nari mfite by'ubutabazi muntu yambwiye ati imana izakurengera nkavuga niwe kareka ndabyibuka hano mu kiyovu musatsi waranyereyeho nakanta ngira nta niyo nabona umuhanuzi arambwira ngo humura iyi mana izakugira neza hari ibyo ukoze kubaho urabiramye kubwitegeko natwe ubwacu turi hano hari itegeko Imana ishimwe ushyirwe hejuru Imana ishimwe ko wumvishe gusenga no kwinginga turagushimiye icyubahiro kibi cyawe kuri data wa twese izina rya Yesu uri so mwami wacu izina rya Yesu tugushimiye itegeko ukoresheje muri iteraniro kandi uzari February uzabona iriste kaibra uwiteka hari ukuntu uja kubigenza haleluya ukuntu uja kubirema hari ibyapfuye by'abakobwa uje kongera kuzura kubwitegeko ukoresheje hari abari barasezereye Imana habari barabahoye Imana ugaruye ibyiringiro mu mitima urakoze ugaruye ibyiringiro urakoze wa mama ugashe ikintu kitwa itegeko icyubahiro kibi cyane urakoze ku irembo ryera TV irembo ryera TV ngo nkwibutse ukore subscribe hanyuma uze gukora share ndetse na comment kugira ngo tunoze neza ibyo tubakorera ni mwe dukorera muri aka kazi keshi dufite kandi ni mwebwe tubereyeho. Uyu munsi turavuga iki kandi? Icyo turi buze kugarukaho cyane turaza kuvuga kuri iki kidendezi cya Betesida. Wowe waruhatinze kandi buri muntu afite ikidendezi cye. Ibyo kandi kuba ufite ikidendezi ntibyakubuza kugenda mu jipe nziza
kuba ufite ikidendezi watega indege bigakunda cyangwa ukicaraho twita ko ari heza kuruta ahandi ariko ukakiryamaho ukakicaraho ukakimaraho iminsi n'ubuhanuzi tugufitiye reka kandi twinjire unyirizina aba turi kumwe ni bande kandi batuye he ese ni bantu ki reka duhere hano tubaza ngo nka yatangira yibwira abakurikiye irembo ryera duhereye iburyo cyangwa ibumoso hanyuma tukagaruka tubasengera tureka bakatubwira ikimana ashyize ku mitima yabo murakoze cyane turabasuhuje cyane abakunzi bo ku irembo ryera TV imana ibaho umugisha kandi nanone se ubwa mbere ngarutse imbere yanyu n'inshuro nyinshi ndi inshuti yanyu ndo wanyu gusa umuntu waba mbonye ari ubwa mbere amazina ni Nikuze Francine bakunda kunyita fani ndi umukristo ndi umukobwa Yesu aduhana umugisha murakoze nanjye nitwa mutuye Imana Letitia ndo umukobwa ubwo twahuye twese turi abakobwa kandi turabashuti biremye ikihe gisobanura kuri mwe cy'ubukobwa kuri mwe bwo kuba mwahuye muri cyo nyine ubwo biremye ikihe gisobanura nawe urakibona ntago nabibona nawe urebye wa teretswe wabona ko ari igisobanuro cy'ubumana kiri hano imbere ya nari ni imbabazi zitagira akagero reka rero dukore muri aya mavuta muri z'imbaraga zikomeye aho tugiye guha itegeko ibyari bituri imbere hanyuma kandi tukaza kugenda neza mana ndagushimiye kubwo kugira neza kwawe kwishi kandi n'imbaraga zawe zisumba cyane imbaraga z'abantu muririmbyi yaravuze ngo tuzabibihumbi turamye umukiza tuzamuririmbira twese urimanikira mukamuri byose kuntu ninamu tugira ubu ntegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose bifite ibyiringiro bifite ubugingo bifite umugabane mu ijuru bifite ibyiringiro bifite ubugingo bifite umugabane mu ijuru Amen. Yeah, hallelujah. Kita sti fobrere. Ele pine fode wakire. Amen, amen. Reka tubahe karibu rero mukomeze kuko undumva nanjye narengeze muri cya kirere. Yesu abahezagire. Ni kuki turizwa nibyago biriho kandari byo mugihe gito ni kuki turizwa ni kuki turizwa nibyago biriho kandari byo mugihe gito urimanikira urimanikira nuka muri byose kubuntu ni na mutugira mfite ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane mwijuru amen haleluya imana ishimwe amen muririmbyi arafuse ngo ni kuki turizwa n'ibyago biriho ubu kandi ari iby'igihe gitoya imana ishimwe Bese ni iby'igihe gito muririmbyi yaragiye yegeranya ibyago yegeranya amakuba yegeranya intambara yegeranya akaga yegeranya buri kintu cyose abona imbere yiwe kimutesheje umutwe aravuga ngo ibi byose ni iby'igihe gitoya abihereza igihe gitoya Imana ishimwe Amina arongera avuga ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo bifite mfite umugabane haleluya Imana ishimwe dushimiye Imana Imana ishimwe data wa twese haleluya ko hari ibyiringiro dufite ubugingo dufite umugabane Imana ishimwe elastiko tuzuza ngo iki Imana ishimwe dushimiye Imana ko twebwe abakobwa yego dufite ibyiringiro haleluya dufite ubugingo dufite umugabane mwijuru Pawulo yavuze kuri ibi byiringiro aravuga
ngo bene ibyo byiringiro nabwo bikoze isoni ibyiringiro by'uko twakijijwe muri isi hari abantu bagira ibyo biringiye Dawidi abivugaho aravuga ngo bamwe biringira amagare n'amafarashi ariko twebweho twiringiye Imana Imana ishimwe bene ibyo byiringiye baragwa ariko twebwe turahagurutse haleluya Imana ihimbaza hari abaguye barana barunama ariko twe turemye ku bw'ibyo byiringiro by'uko twakijijwe ibyiringiro by'uko twakurikiye Kristo ibyiringiro dufite ntabwo bikoze iki isoni twabasuhuzaga kandi nimugubwe neza twari dufashijwe n'iyi ndirimbo kandi nawe gufashe kuko ibyo ubona biri imbere yawe n'iby'igihe gitoya twaje ahangaha tuje kubahanurira mu mwanya w'ijambo ry'Imana ariko kandi turumva Imana turumva Imana ndumva Imana muri twese ndumva Imana igiye kuguhagurutsa aho ngaho masi igihe uryamye ndumva Imana igiye kuguhereza ibyo wari warabuze ndumva atope eliki tando de stai aha hantu hari amavuta adasanzwe Letitia ndanezerewe kubana nawe kuri kamera cyane hano kuri irembo ryera TV Imana yo mwishuri guhereza umugisha reka dushimire Cyprien umuyobozi uduhaye umwanya mwiza wo kuganiriza abera b'Imana reka tumubwire ngo Imana imuhe umugisha kandi namwe mwese mudukurikiye muhawe ikaze muri aka kanya kandi nimuhabwe umugisha w'Imana Imana ibahereza umugisha reka twinjire mu cyanditswe dusabe n'ubundi uwatwakiriye dusomere twifuje ko nabagabana kuri uyu mugisha w'ijambo ry'Imana dusomere iri jambo riri muri Yohana ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya gatanu haranditse hati hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'abayuda nuko Yesu ajya i Yerusalemu kandi Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hariho ikidendezi mu ruheburayo cyitwa Betisida cyariho amabaraza atanu muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi barimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutse abari bategereje ko amazi yihinduriza kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi nuko umuntu wabanzaga kuyajyamo amazi yihindurije niwe wakiraga indwara yo iyari yo yose hariho umuntu rero wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38 Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye aramubaza ati mbese nkugirirene urashaka gukira Imana imuhereze umugisha mwinshi amen ndumva buri wese yamaze kwinjira mu iyerekwa ry'iri jambo mbese urashaka gukira ndumva ashaka ko duhanura mu ijambo rivuga ngo Imana ihagurukije umuntu wese aho yarari aho wari ukoresheje itegeko ikoresheje iki itegeko aho hantu hatindeho mbese ubundi hari ibintu bikeneye itegeko mugani kuko ubundi hari ibintu byamaze kunanirana kuko Yesu ahageze kuko Yesu byari itegeko niryo yakoresheje yego ngo ahita ahaguruka ni itegeko rya hakore Imana ishimwe tosikota itegeko niryo ryakoze Bibiliya iravuze ngo ngo hari mu gihe cy'imitsima idasembuye cyangwa hari mu minsi mikuru ya Pasika ngariko Kristo aho yarari yiyumvamo kagomba kunyura aha hantu kuri iki kidendezi yongera kwiyumva icyama iki kikaba ari igihe Yesu agomba kwiyumvamo kongera kunyura huri ahanyure akiyumvamo ko yanyuraho ngaho usigaye ukorera akiyumvamo ko yakunyuraho urahunga muri iyo modoka akwiyumvamo ko yanyura mu rugo rwawe akahanyura akiyumvamo ko yagusanga huri akahu yagusanga mu kazi abyiyumvemo uyu mwanya haleluya iyi saha Yesu agira gute abyiyumvemo kandi hari n'igihe yigeze kwiyumvamo kujya i Betaniya ngo yiyumvamo ko agomba kuhajya Lazaro yaramaze iminsi nagize gute apfuye ariko ngo kuko abyiyumvishamo kuko amaze kugira gute kubyiyumvishamo ngo abigishwa baramubwira ati yewe yarapfuye yarananutse byararangiye amaze iminsi ine byaranze
ariko we kuko yamaze kubyiyumvamo kuko yamaze kugira gute kubyiyumvamo turashimira Yesu giye kwiyumvamo kunyura imbere y'ubuzima bw'abantu Imana ishimwe ngo akihagera aravuga ngo kuba yapfuye byo ndabizi ariko ibyo mwita ngo yarapfuye ngewe si byo nitayeho yarasinziriye rasa kuko nuwanje ni inshuti yanjye ni munyerekana umwamushize ngo baragenda barahamwereka baramubwira ngo aranuka agira gute rata turashimira Yesu dakangwa n'ibinuka ntakangwa n'ibyapfuye babishinguye iminsi babishinguye gihe ibyo ntago yesa bikangwa nabwo ajya kangwa n'igihe bimashimwe ntakangwa n'igihe bimashimwe bipfa kuba yamase kubyiyumva tandariza uyu muntu ufite ibyapfuye enesha edra enekita ndone stifo edra yesu akudistifo enesha edra abziyumve yego enesha edra ntabigeraho arabizura arabizurisha imana itegeko ngo Yesu amaze kuhagera ahita ababwira ati rero nimubanze mukureho iki gitare mwamushizeho nimukureho iki gitare reka nkubwire iyo Yesu ahageze ategeka abantu kugira ibyo bagukura ubundi rega ibintu byose ni itegeko hari itegeko ry'umwami rimanutse muri aya masaha kugira ngo ibyo bagushizeho ibyo ngibyo washyizeho uyu munsi iyi saha ibyo washyizeho Yesu arategetse ugiye kubikurwaho ngo ame ni iryo gisuzuguriro ni iryo uko ugira amadeni ni iryo ubushomeri ni iryo ubukene ni iryo uko gutinda mu bukobwa sinzi ni kita the by city drop sinzi se nuri muri itwa umuntu wese atuye yagize ahantu atinda ahitirwa amazina ariko turi imbere y'Imana Imana itagiturambirwa Imana itaduterana Imana itaduhaga Imana ni kita the bin for dry iyi Mana y'amahoro iyi Mana itatureka ni yigiye kuvugana nawe muri aya masaha ni yigiye kuganira nawe muri aka kanya igihe abantu bakuretse igihe abantu bakunaniwe igihe abantu bagutaye hari Kristo hageze Imana ishimwe ngo Yesu ahagere arahagere Amina Imana ishimwe ngo Yesu ahagere ngo ahasanga ahasa babarwaye ngasanga wawundi wari umaze igihe kiretire imyaka 38 ni imyaka myinshi uri mu kigeragezo uri ku kidendero bakakuvugiraho imyaka myinshi utegereje umugabo imyaka myinshi utegereje urubyaro imyaka myinshi utegereje ubuzima imyaka myinshi utegereje ubukode imyaka myinshi uri muri iki kigeragezo uri hano ku kidendero And a shy good, amenya ko uyu muntu amaze igihe kirekire nawe Yesu amenya igihe umaranye icyo kigeragezo Yesu amaranye igihe umaranye iyo nimba Yesu amenya igihe umaranye ku gahinda Yesu amenya igihe umaranye uwo mubabaro Yesu amenya igihe umaranye ubwo burwayi Yesu amenya igihe umaranye izo ntambara zo kurogwa urarogwa uyu munsi na amaguru yawe ahora mu bushye uhora wumva wagira imisumari kujomba umugongo wawe ntabwo uzi ibyirukamo mu bwo burwayi bwo mu Enekita la widaba enestifo enashagira enekide shaidro Yesu yabimenye Yesu yabimenye eri witayigideba
Yesu yabimenye amenye igihe umaranye ico kigeragezo ubwo burwayi bw'umutwe wirirwa uribwa umutwe byaranze byarananiranye Yesu arabizi Yesu arabizi ariko data umva ijambo avuganye nawe muri aya masaha akiri humure akiri humure humura n'uryakire hele basanse Yesu arahagera arahagera retitse Yesu arahagera ngahita abimenya igihe ahamaze arareba asanga uyu muntu yabuze uwamurengera nawe igihe umaranye iki kibazo suko utari ufite umuntu wawe gutabara ariko byaranze ngo Yesu amaze kubimenya ngari areba Mani shimwe Mani shimwe aravuga ngo namenye kudafite ugusujugunyamo arabanza namubaza ngo urashaka ko nkugirirane mbese urashaka ko nkugirirane Impamvu yasabe mubajije suko ayobe w'icyuye umurwayi ashaka Impamvu yasabe kubajije akeneye ko watuza kanwa muri wowe harimo imbaraga zo kwatura atuza umutima wawe urashaka ko nkugirirane urashaka ko Yesu akugirira azi kuyo umuntu amaze igihe kinini yarabizi mama kandi yarabizi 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 Yesu yarabizi yarabizi Yesu yarabizi ariko kandi aramubwira ngo urashaka ko nkugirira urashaka ko nkugirirane uyu murwayi yarangije nagahinda kesha numubabaro aramubwira ngo ngiye ureba nageze hano ndi umwana bibiliya nabwo ivuga byose kuko byose nibyo ari bubona ahantu byandikwa hari nibyo umwuka yasigaje kujya tubisobanure ariko none yari sobanuye aravuga ngo ngiye undeba nagisanga ndi umwana ngiye undeba nagisanga mfite undwaza umwaka wa mbere nari mfite abanyitayeho umwaka wa kabiri nari mfite abanyitayeho umwaka wa gatatu nari mfite abanyitayeho ariko ibaye imyaka 5 barananirwa mushiki wanjye twari turi kumwe yarananiwe aragenda Muri umuntu wanjye aje arananirwa aragenda mama wambye yahageze arananirwa aragenda data hageze arananirwa aragenda sinze abana niwe ku buzima bwa ariko hamabako y'abana naniriwe ni ha y'Imana atangire amabako y'abana gushize hasi ariko reka ya Kristo guterura amabako y'abantu yaraguterera ariko ya Kristo nabwo azaguterera aramubwira ngo njewe barananiwe ndangise nguma 38 irirenze marayika yo yasaga abandi barwayi bari bafite babasunikamo barakiraga bakagenda ndetse nuwaje mu gitondo nawe yagiye njewe ndacyarahanga nushe mukanya nawe nuko bigenza aragiye none njewe se simfite uwanamo nyine nari yakiriye nagize gute yewe reka nkubwire wikiyakira nakabikamenyero oya wikiyakira shirifi hasi yemwe abibutse uwiteka mwe nimugahwe kugeza igihe uwiteka azahindurira I Yerusalemu amashimwe iravuze ngo rero witoze komeza utake hari imbaraga z'amasengesho zigiye guhindura ubuzima zigiye guhindura Hari abantu babaye ku kidendezi. Ku kidendezi. Birangiye babona ko byanze. Ko byanze. Bageze babohora Imana. Rwose turakubohoye. Turakubabariye wa Mana. Turakubabariye. Bimwe byo bishoboye. Ntubishoboye. Cyakoze ibyo warabishoboye. Ariko ibi ntuki bishoboye. Reka ngutangaze ibitangaza. Nta na kimwe Yesu adashoboye. Kabiri, kabiri. Sho ku ufite ikibazo umaranye imyaka 2 ukumva ko birangiye. Hita wifata uyu muntu wabaye imyaka 38 n'umunani. Nave ngo ihangane. Hallelujah. Komera wibabarira Imana. Komera Imana iracyashoboye. Yarabyivugiye. Yaravuze ngo nitwishobora. Byose. Ibyawe nako byayinanira. Nako wababarira Imana. Ye, nzo umuntu warayandikiye. Hari umuntu twigese gusengana, arambwa ngo ngiye ngo nayandikiye. Ese wayandikiye gute? Kwa turimo turasengana. Ngiri yarekwa mbona koko urwandiko. Ndamubwira niko mbona umeze nk'umuntu wandikiye Imana. Bimeze bite? Arambwa ati mukozi w'ima uri mu mwuka urimo neza nayandike nayisezeye dore giye maranyisigeragezwa wiyisezera nokuri ndamugani hari ubutabaza mwe kwisezera tubivuze kugira ngo wumve nawe aho wabura uyu munsi birashoboka ko waba wayisezeye cyangwa utaranayisezera tuje twongera kukubwira ngo yikunde tuje twongera kugukundisha Imana iracyakora iracyakora turi abakobwa bo kubihamya iracyakora iyi Imana iracyakora dufite ibimenyetso dufite birenga kimwe bitwemeze birenga na bibiri yego iyi Imana yatwambitse twari twambaye ubusa niyo twa iyi Imana iduha umubiri fani urabizi ndabizi kuba twahuye tuzira ku biro 38 Imana igatera hinyama igatera hinyama turaba kuyobawe niyubawe nihimbazwe turabahamya uvuze ko yatwambitse twambaye ubusa ndibuka umunsi nateye inkweto nkajya mu iteraniro narangisa nkabyina n'abandimo ndahimbaza ubona ziti yakaza kambwira ngo kuramo izo nkweto ngo kuko zacitse kandi zitacitse ya
ndabye nsanga urukweto ni ruzima ndongera ndabyina ndabyirengagiza arongera aransanga arambwiye ngo nkurira minweto ngo nasiguse wariye neza nkura minweto ndasimuha mbyinisha ibirenge mwiteraniro mbwirisa namba y'ibirenge naha namba y'ibirenge ariko turashimira imana turashimira imana ku uyu munsi turi kamera y'irembo shira tv turi hano kuri channel irembo ryera tv uyu munsi naje namba y'inkweto imana ihimbazwe nago nabyibagirwa nirijipo nkayitira nkajya mwivuga butumwa nayikenyeje umugozi uyu nguyu w'ikirere n'abandimo ndabwiriza igiti kirere nkumva kiracitse narangiza ngashyiraho gusenga nkabwira abantu ngo nibasenge nyamara atari uko bagakwire kuba bari gusenga ndimo ndasobanisha ijambo ry'Imana kugira ngo mbanze nongere mpfundike ijipo ariko ndashimira Imana uyu munsi nanyambitse ijipo nziza inkwiriye Imana nihimbazwe retitsi wari unkoze ahantu nabwo turi mu gihe cyo gutanga ubuhamya ariko twabonye Imana rero Imana twabonye Imana rero wiyibabarira icyo gihe nakabaye narayibwe ngo Imana bamuvuyeho nakabaye narayibwe ngo ndakwanze ndakuretse ariko nayikomejeho mbi inshuti nayo nayibwe ngo nubwo imyambaro idahari nubwo inkweto zidahari ariko uri Imana ishoboye najya gusenga Imana ikambwira ngo nzakwambika nkavuga n'Uwiteka we uzanyambika ikambwira ngo nzakwambika iratetse urabyibuka unkuburira ijipo ndabyibutse ukankuburira ijipo y'igitenge Imana turagushimira n'imbere y'iri teraniro urankuburira ya myenda wankuburiye ndataha nayimeshe barayitwara burya barayibye retitse niyo mpamvu utakiyimbonana sinzabyiba girwa ariko turi imbere y'Imana Imana iravuga ngo nzabambika nzabagirira neza nzabatabara nyiramburiye amaboko ibihamya by'uko ari Imana ishoboye ibi ni ibihamya by'uko ari Imana igira neza haleluya helikita nesitu y'Imana Imana ibihamya turabifite njyanguye kubera ngo ibihamya birahari dukuburirwa nta butabazi rimwe nigeze njya guterana amateraniro tumaze iminsi itatu tutarya mu rugo iwacu ndayibwira ni ntunkoreshe ufite abantu wagaburiye bahaze rero njye ntunkoreshe ukoresha abandi iyi mana irangije irambwira ngo humura nubwo ubona ko byanze nubwo ubona ko bimeze guta nzakugaburira uryuhage nzakwambika hajyiwe uberwe iyi mana irabikoze ndabyibuka tubatsinda hariya hari ibi n'imana yavugaga tukaba nta byiringiro by'uko bizasohora imana irabikoze imana ishimwe irambwira ngo izambyibushya ndabyibuka nyibwira ni mana ndi umugore ndi umwana ndi umukobwa ubundi ndi igiki nta byiringiro nari mfite by'ubuzima nubwo nahanuraga nubwo naririmbaga nubwo nabwirizaga nta byiringiro nari mfite by'ubutabazi muntu yambwiye ati Imana izakurengera nkavuga nirekareka ndabyibuka hano mu Kiyovu musatsi waranyereyeho nakanta ngira nta niyo nabona umuhanuzi arambwira ngo humura iyi Imana izakugira neza izagusiga izakunogereza ndamubwira niceceka ahari ibyo umbwiye nibyo wibwiye kandi nange mbasha guhanura ariko ibimenyetso n'ibihamya by'ibyo Imana izakora birahari ndafashijwe ibimenyetso by'ibihamya turabifite nejeje badukuye mu nzu hano batsinda reka mbivuge barabizi bamwe badukura mu nzu tujya mu rusengero kubamo none ubu dufite inzu yacu umujyi wa Kigali ibihamya birahari Imana yabahaye inzu yo kubamo yarayiduhaye reka mwubwire umase igiye ku kidendezi wabuze inzu hayiwe usohorwa buri munsi mu nzu amazu ubaye mu mwaka umwe ntago wayabara ariko mutangaze itangazo iyi Imana data igiye kuziyumvamo ize ku kidendezi ikindi ni kugeraho iramenye igihe umaze aya mwasajya nyambara nkayizengurutsa karindwi kuko cyari igikenyero cye Yesu we maze nayambara bakambwira ati uri mukecuru uri iki mfite imyaka 18 20 we ariko Imana ni igitangaza noneho iyi Imana yakabya
ikambwa ngo nzakugira neza iyi myenda ndayifura ngiye mwivuga ubutumwa nsiganyanitse nsinje nsanga bayibye ndarira narisa maratagira uko angana ndavuga ni mana kari yatitse wayinkuburiye ubu none wakonje kumukora ku mutima konje kankuburira tekereza none icyo gihe turanaburana ndakubura ngo nzakubwire ko bayibye ariko turashimira imana yongeye kuduhuza dusubiye kubanana dufite ibyishi dusubiye kubanana tutishwe n'ibyaha turashimira imana reka tugere ku ijambo dusenge ibyo twababwira ni byinshi ariko kandi twongeye kubabwira ngo imana irakora iyi mana iracyakora nimuyikomezeho izabagirira neza ibi nibyo tuyize nago twayumvanya abandi niwumva tuyivuga nago twayumvanya abantu iyi mana twarayibone nuturebere mu myenda nuturebere mu isura nuturebere mu bitambaro duteze iyi mana twarayibonye ni imana itabara ni imana ibeshaho ni imana yita kugusenga ko badafite shinge na rugero nisuzugure gusenga kwabo imana ishimwe iravuga ngo uyu murwayi ara ngo Yesu arahagera aramubwira ngo umva urashaka ko nkugirirane uyu murwayi arisobanura nibyo twababwiraga iyo umuntu ari mu kigeragezo ntabwo atanga igisubizo gihwanye n'ikibazo abajijwe ngo arisobanura aravuga ngo njyewe maze igihe byaranze narivuje biranga uyu munsi nawe ufite amagambo menshi hari ibyo ufite byo kuvuga ariko Yesu azi ikibazo ufite ngarangije ngo Yesu arareba aha agaciro igihe amaze kukidendeza abihiki abiha agaciro Yesu ajya aha agaciro umuntu bitewe n'igihe amaze Yesu aha agaciro igihe umaze igihe umariye muri ubwo butayu kandi nta gihe agaciro biraza kumenyekana uri sobanura kuko upfuye inshuro eshatu bupfuye ibyiringiro ntabyo ariko dutangaza iritangazo kuko Yesu ahageze Imana ishimwe ubukwe burabaye kuko Yesu ahageze ugiye gukora byemewe inyatsi yarakwishe kuko Yesu agiye kukugeraho inyatsi agiye gutayikuraho Imana ishimwe Yesu yarabivuze yaravuze ngo biremwe ryari none kandi ngo ndareme ibintu bishya amatwi azabyumva azacinjere wikita ku byagiye wowe reba ibishye mu iteka giye kurema wikwita ku byagiye anareka kubyita ibyagiye byaragiye Yesu ubwo ahageze agiye kurema ibishye Bibiliya ivuze iki ravuga ngo Yesu areba uyu murwayi abiha agaciro aravuga ngo igihe umaze ahanga abamwe bari bafite ababasunika bakize uko bamaze kwijandika mu maso ariko njye ubwo mageze ndakoresha itegeko aramubwira ngo haguruka ye gira gutarata haguruka ikora uburere bwawe turashimira imana iciye inzira itandukanye n'iz'abandi banyuzemo Yesu aguciriye inzira y'umwihariko y'umwihariko n'inzira itaranyurwamo itaranyurwamo n'abandi ni wo nzira yawe twumvishe wakize mu kidendezi atakigiyemo ahubwo kuko Uwiteka arategetse aramubwira ngo haguruka wikorere uburere wigendere ngo arahaguruka yumva biremeye ngo arahagarara yumva biremeye ngakandagiye birakunda doliwa destari ubwo Yesu aguhagurukije abizirinya yumva biremeye bireme hari ibigiye kwemera biremera yumva enakitando nesitifo biremera yarategetse nawe uyu mwanya hari ibigiye kwemera kuko Yesu ategetse ugiye gukora byemere kuko Yesu ategetse ugiye kubona akazi kuko Yesu ategetse ugiye gushingirwa kuko Yesu ategetse haleluya hari ibigiye kwemera kubera ko Yesu agize gute akoresheje itegeko haguruka byuka wikorere uburiri bwawe wigendere mu izina ryande rya Yesu reka dusenga retete sengera abantu b'Imana Yesu akoresheje itegeko biremeye toliwa nawe ugiye kubyara biremeye kubwite nestikota nduneka ugiye gushaka jenema kubwite stifodre ugiye gukora kuvugana nanjye ngo hari ibigiye kwemera ibyo byari byaranze Imana iravuze ngo bigiye kwemera hari ibyatuye Imana igiye kuzura kuvugana nanjye ngo hari amasezerano yabeshe agiye gusohora inikita ndonema imistasedrome Imana iri kuvugana nanjye ngo wowe umaze igihe kinini urwaye akira gukira dekita lalawa enestifodeshari Imana iri kuvugana nanjye ngo umaze iminsi ukorera mu bihombo Imana iguhaye kunguka Imana ikuye inyatsi mu biganza byawe tolaba la sinema
Enesai gidima idro enesta imana y'amahoro irambuye ikiganza enaketa elebais zenefai enesai ishize enekidistai inikita ndonema ishize uburinzi kubyawe nabwo giterejwe cyamunana imana iravuze depidesta iguhaye ibyangombwa umase igihushaka eniwa lastide imana iravuze kwa dikita eni maidro enesta semo ivuganye nanye nguru rugendo niyiruteguye iguhaye kugenda byari byaranze ariko iravuze ngo nawe gen kuko biremeye ni kimana ifuse let it sing imana yamata data watwese sheladini why beautiful the stars jele edro hari jambo fuze kubwitegeko hari ibintu uramye none turagwegeko hari ibyo ukase kuba urabiramye kubwitegeko toliwa natwe gacho turi hano hari tegeko koredro kubwitegeko hari iryo ukoreye bano bagabo uhimbazwe kubwitegeko hari icyo ukase kuri bano bagabo kubwitegeko hari icyo ukase mu gihugu cyo kubwitegeko hari ibyo ukase kuri rifo ya gaza hari ibyo ukose kubwitegeko turagushimiye imana ishimwe ushyirwe hejuru imana ishimwe kwumvisha gusenga imana ishimwe no kwinginga turagushimiye icyubahiro kibi cyawe kuri data wa izina rya Yesu uri so mwami wa Yesu izina rya Yesu tugushimiye itegeko ukoresheje muri iteraniro kandi uzari February uzabona iriste February uwiteka hari ukuntu uja kubigenza haleluya ukuntu uja kubirema hari ibyapfuye by'abakobwa uje kongera kuzura kubwitegeko ukoresheje hari abari barasezereye imana abari barabahoye imana ugaruye ibyiringiro mu mitima yawe urakoze ugaruye ibyiringiro urakoze wa mama ukwashe ikintu kitwa itegeko icyubahiro kibi cyane urakoze kuko ubikoze kandi uyu mwanya ubiremye none aha ntagara ibyakera nyisina rya Yesu amen amen shalom shalom imana ibahe umugisha imbaraga n'amavuta amen amen.